Turabasuhuje abakunzi bacu Rubavu Buy and Sell kuri iyi channel Rubavu Estate. Mukomeze kugubwa neza cyane aho muherereye mwese. Twizere ko mwatangiye umwaka neza, ibintu bimeze neza cyane. Natwe i Rubavu ibintu bimeze neza cyane, nta kibazo. Turi kubereka rero imari nziza cyane, imari y'inzu, inzu ifite ibyumba 4 na salon na salle à manger, ikagira n'igikoni cyo hanze, ikagira n'ikindi n'indi chambrette yo hanze, ikagira parking y'imodoka ebyiri, iri ahantu heza cyane mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Rugerero. Niho ino nzu iherereye, aho bita i Nyarutarama muri Rugerero rwose, ahantu hari umudugudu mwiza cyane hagati muri ayo mazu. Iyi nzu nayo niho iherereye, nziza cyane rwose, irimo amakaro, irimo buri kimwe cyose. Wowe ushaka kwigurira inzu nziza rero ya makeya yo guturamo cyangwa ukaba watuzamo umuryango wawe mu karere ka Rubavu, by'umwihariko no mu murenge wa Rugerero, ahantu muri karitsiye nziza cyane, umudugudu utuwe neza mu buryo bugezweho bakunda kwita Yerusalemu nani, bakunda kwita Nyarutarama. Iyi nzu ntiyagucika rwose, iri kugurishwa amafaranga make ugereranije n'uko imeze, uko ikoze. Ntabwo ihenze, ni miliyoni 35 z'amanyarwanda gusa. Urabona ko ifite amabati meza, irimo amakaro, imeze neza ahantu hose. Iyi nzu rwose wowe nagushishikariza kuzana ayo mafaranga, miliyoni 35 z'amanyarwanda, harimo n'ibiganiro bashobora kugabanyiriza, ubundi iyi nzu ukayegukana. Ni inzu nziza rero nk'uko nayo mbivuze, ifite ibyumba 4 mo indani na toilette ebyiri, salon na salle à manger, ikagira indi annexe ku ruhande irimo ibikoni n'amatoilette yo hanze, ikagira n'ichambrette yindi, icyumba na salon. Mbese ni inzu yujuje buri kimwe ku buryo gutuzamo famille cyangwa se ukaba wabikamo amafaranga. Hano ni heza cyane, ibyangombwa birahari, iri ahantu heza cyane ku muhanda. Kuyivaho ugera kuri kaburimbo ni hafi cyane, ugenda nk'iminota 3 ugahita ugera kuri kaburimbo, kandi iri ahantu hatari mu kajagari rwose, ahantu hatuwe mu buryo bwiza cyane. Ni umudugudu uteye imbere, kandi kugira ngo bawitirire Nyarutarama nawe urabyumva, ni ukubera ko hubatse mu buryo bwiza kandi bugezweho, harimo n'amazu meza. Urumva gutura ahantu nk'aho umutekano aba ari sawa, kandi kuba iri hafi na kaburimbo no kuhataha biba byoroshye cyane. Ku batahazi rero mu Rugerero cyangwa se ako gace turi kubabibwira, uzamutse uri kuva mu mujyi wa Gisenyi, ukarenga ku murenge wa Rugerero, ugazamuka gato ukarenga ku isoko rya Rugerero, ni haraguru gato rwose mu kuboko kw'ibumoso uri kuzamuka, ni aho ngaho iyi nzu. Ukinjira uva kuri kaburimbo uhita uyigeraho. Uri kuva i Kigali, iyo urenze kuri Pfunda ku ruganda rw'icyayi, ukamanuka ukagera hepfo ahantu haparika amamodoka manini, iyo uri kumanuka nanone, iyo urenze iyo parking y'ayo mamodoka manini, uramanuka rwose, hari ahantu hari ikigega aho ku muhanda kuri kaburimbo, uhita winjiramo mu kuboko kw'iburyo uri kuva i Kigali, nabwo ugahita uyigeraho. Urumva ko ari inzu nziza rero. Kuhava ugera mu mujyi ukoresha iminota 10, hagati ya 7 na 10 kuri moto cyangwa n'imodoka, ushobora no kutageramo. Urumva ko iri ahantu heza cyane, kuhagura waba witeganyirije. Ni miliyoni rero 35 zishobora no kuganirwaho, ukagura ino nzu nziza cyane iherereye mu karere ka Rubavu mu murenge wa Rugerero, aho bita i Nyarutarama. Ni ahantu heza rero. Tubafitiye n'ayandi mazu rero, yaba mu mujyi rwagati, yaba mu aho bita muri RCD, aho bita mu Makoro mu kizungu twavuga, cyangwa se aho bita i Nyamyumba kuri Brasserie, amazu afite vue y'amazi cyangwa se akora ku mazi. Tuhafite imari nziza cyane rwose, tuhafite amamari ameze neza, yaba amazu yaba n'ibibanza turabifite kandi bimeze neza cyane. Duhamagare rero cyangwa se utwandikire ubundi kuri nimero zacu 0781175255, cyangwa se twandikire kuri WhatsApp 0783303527. Ushobora no kudusanga i Rubavu aho dukorera imbere ya sitasiyo Marine, ubundi ukatubaza ibisobanuro byose ushaka ku bijyanye n'inzu twaberetse cyangwa se n'indi waba ushaka tutari twapostinga cyangwa se tutari twashyira kuri aya ma social media yacu, nazo ziba zihari. Ushobora no kudusanga kuri Facebook, Instagram na TikTok, hose turahari. Ubundi ukajya wibonera imari z'ibibanza n'amazu mu karere ka Rubavu, kuko turabifite byinshi kabisa kandi bimeze neza. Kuduhamagara rero waba witeganyirije rwose, ushaka kugura kandi ukagura neza mu karere ka Rubavu. Turabashimiye rero aho muherereye hose, abakunzi bacu, abari i Kigali, abari mu ntara zindi z'igihugu n'abari hanze, mwese mukomeze kugubwa neza kandi muza kugura amazu cyangwa se ibibanza mu karere ka Rubavu. Tubafitiye ibibanza byiza rero mu murenge wa Rubavu aho bita mu Byahi, tubafitiye ibibanza byiza aho bita mu Rugerero, ari naho ino nzu iherereye. Tubafitiye ibibanza mu mujyi, tubafitiye ibibanza by'ubucuruzi kuri kaburimbo, nabyo bimeze neza cyane. Muduhamagare tubereke. Ushaka n'inzu y'ubucuruzi yakwinjiza amafaranga menshi, nazo turazifite. Ukaba ufite amafaranga yo kuyigura, nazo turazifite rwose. Dufite n'ibibanza byinshi hano i Rubavu, byose turabifite. Muduhamagare rero, mukomeze mugubwe neza aho muherereye hose. Wowe utarakora subscribe kuri iyi channel Rubavu Estate, ukande kuri subscribe unasharinge, turi kumwe cyane.